Ubutumwa bugenewe umunsi wo gusoza ukwezi kwahariwe ikigo gishinzwe urubyiruko mu Rwanda ku wa 28 z'ukwa mbere 2024. Insanganyamatsiko: nimwishimire amizero mufite muri Kristo. Turabisanga ibara Pawulo Mutagatifu mu mutwe wa 12 umurongo wa 12. Intangiriro: rubyiruko dukunda, uyu munsi turahimbaza icyumweru cya kane gisanzwe umwaka wa liturujiya B, kikaba gihuriranye no gusoza ukwezi kwahariwe ikenurabushyo muri Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Mbere yo kugira ubutumwa bwihariye tugeza ku rubyiruko rwacu, reka tubanze tuzirikane gato icyo amasomo matagatifu uyu munsi atubwira. Isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cy'Ivuguramategeko, umutwe wa 18, umurongo wa 15 kugera ku wa 20. Riraturarikira gutega amatwi ijwi ry'Imana: ntitugundirize imitima yacu. Uteze amatwi Imana akanakira icyo imusaba, ahorana ibyishimo, amahoro n'amizero. Isomo rya kabiri twumvise ryavuye mu ibaruwa Pawulo, ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu, intumwa yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 7, umurongo wa 32 kugeza 35. Muri iryo somo Pawulo Mutagatifu araturarikira guharanira kwegukira Imana, guhitamo igitunganye, kudahirikanira iby'isi, kuko ari yo mahitamo atuzanira amizero, akatuzanira none amahoro n'ibyishimo. Ivanjiri Ntagatifu ya none yanditswe na Mariko, umutwe wa mbere, umurongo 21 kugera ku 28. Twumvise uburyo abantu batangariraga inyigisho za Yesu n'ibitangaza yakoraga. Imwe mu nyigisho iyi vanjiri ya none itugezaho ni uko uwemera kumva ijambo rya Yesu n'inyigisho ze akamuba hafi, akamwisunga, sekibi adashobora kumugiraho ububasha bwo kumwigarurira. Roho mbi twumvise yasohotse mu muntu yayibasiye, nuko yari yumvise Yesu ari hafi y'uwo yari yashatse kwigarurira no kumugira imbata. Uri kumwe na Yesu, sekibi aramuhunga. Rubyiruko dukunda, nimwishimire amizero. Nimwiyumanganye mu magorwa, ntimugahweme gusenga. Turabisanga Pawulo Mutagatifu 12, murongo wa 12. Aya magambo Pawulo Mutagatifu niyo twishimiye gushyiraho ubutumwa twagenewe kuri uyu munsi wo gusoza ukwezi kwahariwe ikenurabushyo ry'urubyiruko muri Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Nk'uko nyir'ubutungane Papa Francisco abitwibutsa mu butumwa yatugejejeho tariki 9 Ugushyingo 2020, bwari buteganyijwe umunsi mpuzamahanga w'urubyiruko wizihirwa ku cyumweru cya Kristo Umwami. Yaragize ati: muri amizero ya Kiliziya, muri amizero y'igihugu na sosiyete. Nk'uko Pawulo Mutagatifu abitwibutsa, abyibutsa Abanyaroma bari bari mu gihe cy'ibigeragezo n'itotezwa rikomeye, amizero yacu ashingiye ku iyobera rya Pasika. Nubwo umuntu adakwiye kwirara, ni ngombwa rwose
utibagirwa na rimwe ko imbaraga zacu n'ubumenyi dufite tutabironkeramo umunezero igihe twahigitse Imana. Ibyishimo nyakuri biva ku Mana, kandi tubikesha kuzirikana ko dukunzwe nayo. Ibyo bigaragarira mu kwemera kuko gutuma twumva ko Imana yaturemye idushaka. Kuba urubyiruko ni byiza cyane, ni umwanya mwiza wo kumenya kurushaho kwiga kubana n'abandi no guha ubuzima icyerekezo. Imyaka y'urubyiruko ni igihe cyiza cyo guhanga udushya amizero dufite, ahanini ashingiye ku rukundo Yesu dukunda. Kuri uyu munsi turazirikana kandi duhumuriza urubyiruko ruri mu magororero, ibigo ngororamuco, inkambi z'impunzi no mu zindi ngorane zitandukanye. Abo nabo dukwiye kubitaho, tukareka urukundo kandi tukabereka, kandi tubasabira. Hari kandi ikindi cyiciro cy'urubyiruko, kongera guhamagarira kurangamira Kristo we soko y'amizero yacu. Abo ni ababwirwa cyangwa se bagakeka ko batinze gushinga ingo cyangwa kubona umuhamagaro wabo. Nk'uko twabyumvise Pawulo Mutagatifu abitubwira mu isomo rya kabiri ryo kuri iki cyumweru, uwizera Imana aharanira gukora ikirushijeho gutungana kandi akamenya kwegukira Imana nta nkomyi umuhamagaro Imana yamuhamagariye guhitamo. Ibyo turabisanga mu ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 7 umurongo wa 35. Bavandimwe rubyiruko, nimuhumure kandi murangamire Kristo we ugenga imihamagaro yose, kandi agahamagarira buri wese icyo abona kimukwiye ndetse kinogeye ugushaka kwe. Rubyiruko rwacu muri Kiliziya yo mu Rwanda, turimo turasoza ukwezi kwahariwe ikenerwabushya by'urubyiruko, kwitegura mihimbazo ya yubile y'impurirane imyaka 2025 yo gucungurwa bwa bene muntu. N'imyaka 125 tumaze twakiriye inkuru nziza. Iyo yubile y'impurirane tuzaziyiriza umwaka utaha 2025 mu rwego rwo kugira ngo izi yubile zombi zizaterwe zizatwere imbuto mu Kristo. Abepiskopi banyu bifuje ko twinjira mu mihimbazo yayo guhera uyu mwaka wa 2024. Gahunda yo kuzatangiza ku rwego rw'igihugu ikaba iteganyijwe muri diyosezi ya Kabgayi ku itariki ya 10 Gashyantare 2024. Insanganyamatsiko abepiskopi baduhitiyemo ikazatuyobora muri iyi myaka 2 ya yubile iragira iti: turangamire Kristo soko y'amizero ubuvandimwe n'amahoro.
tukabisanga mu Banyefesi kabiri umutwe wa 11 kugera ku 22. Nkuko tubibona iyi nsanganyamatsiko iributsa kugaruka ku isoko y'ukwemera kwacu ari we Kristo. Kugira ngo atubere koko isoko nyayo itubyarira ukwizera amahoro n'ubuvandimwe twese twifuza kandi tunyotewe by'umwihariko muri iyi si yacu ya none yibasiwe n'imihengeri y'amoko yose. Rubyiruko dukunda, mu mihimbazo iteganyijwe kwizihiza mu byiciro bitandukanye by'ikirarabushyo harimo kuzahimbaza yubire y'urubyiruko. Ibi bikaba biteganyijwe kuzabera muri diyosezi ya Ruhengeri, ikazahuriramo n'ihuriro ry'urubyiruko forum ku rwego rw'igihugu, ikazabera muri iyo diyosezi kuwa 21 kugeza ku 25 Kamena 2024. Tuzahimbaza iyi yubire y'urubyiruko tuyihuje n'ikirarabushyo ry'abana muri kiliziya yacu. Mu rwego rwo kugira ngo iyi yubire y'urubyiruko n'abana izabashe kutwerera imbuto mu Kristo bwacu, turasaba kandi turashishikariza gutegura uburyo muzahimbaza iyo yubire ku rwego rw'amadiyosezi n'amaparuwasi yanyu, ku buryo bizafasha urubyiruko kwivugurura mu Kristo. Mu bikorwa byo guhimbaza kandi izi yubire z'imburirane, abepiskopi banyu bateganyirije urubyiruko urugendo nyobokamana ruzaberekeweho mu murwa w'umubyeyi wacu Bikira Mariya nyina wa Jambo. Itariki y'urwo rugendo nyobokamana izabamenyeshwa mu gihe gikwiye, kugira ngo urubyiruko mu madiyosezi yose uzabashe gutegura kare no kwitabira. Turasaba by'umwihariko abashinzwe ikirarabushyo ry'urubyiruko n'abana ku nzego zitandukanye kuzifashisha iyi myaka ya yubire baha imbaraga zidasanzwe imiryango ya Misiyo Gatolika igenda icika intege muri iki gihe, bakazashishikariza abana n'urubyiruko kuyitabira. Mu minsi ishize twatangiye hirya no hino mu madiyosezi yose gahunda yo kwigisha